ruda ni nziza, ruda ni iy'abaruda, ida ni iy'akatarabonekaho, ruda izakuraho imisoro ku butaka, ku mazu y'abaturage mu Rwanda hose, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba n'amajyepfo, no mu mujyi w'u Rwanda Kigali. Bityo rero tuzakuraho ibyagoye abanyarwanda byose. Bityo rero ubutaka tubusubize ba nyirabwo gakondo, bube bwa gakondo bw'abanyarwanda, ntibube ubwa leta. Icyo nicyo tuzakora. Amazu n'ay'abana nta muntu uzongera kuyasoresha mu Rwanda. Ikindi, ibyo bituma abantu badatera imbere tubikureho byose, noneho abantu batera imbere. Ibyagoye abanyarwanda byose nk'intambara mu karere k'ibiyaga bigari hose tuzazihagarika. Birumvikana ibintu bihenda ku masoko hose, tuzakora ibishoboka byose ibyo bintu bihenduke ku masoko yo mu Rwanda hose n'akarere k'ibiyaga bigari, East Africa na Africa no ku isi hose. Bityo rero uyu ni perezida wa ruda, perezida nyaperezida, umusaza w'ukuri, umunyapolitike mwiza w'agatangaza w'akatarabonekaho, papa demokarasi yihuse, umuruda mukuru, perezida nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred, papa demokarasi w'abaruda, umuruda mukuru. Bityo rero nkaba nkeneye ko abanyarwanda bakurikira kino kiganiro, abari muri Afurika, ku isi hose no mu Rwanda ku bw'umwihariko. Bityo rero bikazaba uburyohe bw'ibihekane mu Rwanda hose. Bityo rero banyarwanda, banyarwandakazi, abakuze n'abakiri bato, turuda duto tutarafata irangamuntu, mwese aho muva mukagera, mukurikire Barafindarization, imikorere ya Barafinda myiza, imitekerereze ya Barafinda myiza, n'imigenzereze ya Barafinda myiza, uburyo bw'uburyohe bw'ibihekane budatera diyabete haba. Bityo rero tukaba twifuza ko abakobwa mwese tuzabashingira kuri konti ya leta, n'abahungu mwese tubashingire kuri konti ya leta. Birumvikana tutse umuco wo kugumirwa. Mukomere kandi mukomerezaho. Murakoze cyane.